yareka musuhuze kandi mwifurize kugira ibe byiza wowe ukunda ibiganiro bya Imvano TV. Twizere ko umeze neza, niba utameze neza kandi ihangane umunsi n'ejo bikagenda neza. Muri ubu buzima niko bigenda, uyu munsi birakunda ariko ejo bikanga, cyangwa se uyu munsi bikanga ariko ejo bikaba bizakunda. Bakubwira ko buno buzima ari zigzag. Hano kuri Imvano TV tukuzanira byinshi bitandukanye, tukugezaho byinshi bitandukanye rwose, siporo, imyidagaduro, ubuzima, tekinoloji n'ibindi bitandukanye, byose ubisanga. Icyo usabwa rero ni ugukora subscribe kugira ngo uje uba uwa mbere mu kubona amakuru yacu tuba twaguteguriye. Aka kanya hari abantu baba bafite amaso atukura rimwe na rimwe atewe n'ibyo bakora, ikindi kandi wenda ushobora gusanga wenda ari ibintu byizanye. Hari uburyo na tereha cyangwa se karemano ushobora gukoresha utagiye kwa muganga, utagiye kwirwa wambara magnete, cyangwa se nyine ikintu ushobora gukora wowe ubwawe rwose ukivura amaso yawe agasa neza, agasa umweru rwose, uyabonye wese akavuga ko ufite amaso meza. Ni uburyo butandukanye, ibyo ngibyo nibyo tugiye kukubwira. Icyo ngusaba na kimwe, gukora subscribe kugira ngo uje ubana natwe mu biganiro dutambutse hano umunsi ku munsi. So wibuke gukanda no kunzogera ya notification cyangwa se amamenyesha, ufungure rwose ugire on kugira ngo uje ubasha kubona amakuru mu gihe icyo ari cyo cyose dushyizeho amakuru. So ni uburyo ushobora kugira amaso yawe umweru, nyamaze wenda yaratukuye cyangwa se yasaga umuhondo, ari ukuntu amaso y'umuntu bitewe n'ibyabamo ashobora gutukura, ashobora kuba umuhondo ndose bitewe n'uburwayi afite. Se ibyo byose hari uburyo ushobora kubirwanya hari kandi bigahita bikemuka. Uburyo bwa mbere ushobora gukoresha, ushobora kwibanda cyane ku mirire yawe, mbese muri make ugomba kwibanda ku byo urya, ukarya ku ibiryo bifite vitamine by'umwihariko byiganjemo imboga bimwe na bimwe, kandi nanone ukibanda mu kurya cyane imbuto zimwe na zimwe zitandukanye, ukibuka kuzikorera isuku kuko iyo ukoreye isuku cyangwa se ubashije gutegura indyo yawe by'umwihariko nyine ukarya ibiryo birimo imboga, imboga bakunda kwita imboga rwatsi, ukarya kandi n'imbuto zimwe na zimwe atari ibintu byavuye mu ruganda, ibi nabyo bishobora kugufasha kuba wagira amaso meza asa umweru. So zimwe mu mboga ushobora kuba warya, ushobora kuba warya karoti, ukarya ibihaza, ukarya imbuto kandi zirimo amaronji, ukarya indimu ndetse kandi ukarya imboga za epinari, ubunyobwa ndetse n'imboga bakunda kwita dodo cyangwa se imboga rwatsi. Ibi byose bishobora gutuma ugira amaso asa umweru, y'amaso umuntu azakubonana akabona ko ufite ubuzima bwiza, kuko burya uko ugaragara mu maso rimwe na rimwe biha ishusho umuntu ubibona. Nkuko nabikubwiye kandi aba ari byiza cyane iyo ibyo byose nkubwiye haruguru ugiye kubikoresha wabanje kubikorera isuku, kuko burya ibi ngibi iyo ubiriye ibi nakubwiye haruguru birinda umwijima wawe, umwijima wawe ukaba umeze neza. Kandi burya umwijima ni kimwe mu bintu, ni kimwe mu rugingo rugize impact cyangwa se rugira ingaruka nini cyane ku maso yawe. Ni ukuvuga ngo iyo urwaye umwijima amaso yawe arabigaragaza, cyane cyane benshi bakubwira ko amaso y'umuntu urwaye umwijima ashobora kuba umuhondo. So ukoresha ibyo ngibyo byo hejuru bishobora gutuma umwijima wawe ukora neza, ikindi kandi ukirinda ibintu nyine birimo amasukari menshi ku buryo umwijima wawe ukomeza kuba perfect, ku buryo bishobora kugira ingaruka nziza ku maso yawe. Icya kabiri ushobora gukora, ugomba kuryama igihe gihagije, ugomba kuryama igihe gihagije byibuze amasaha hagati y'arindwi ndetse n'umunani arahagije kugira ngo ube uruhutse neza, kuko burya umuntu unaniwe ntabwo bigaragarira mu buryo agenda cyangwa se mukina, ahubwo amaso yawe arabigaragaza. Kenshi usanga aba yatukuye cyangwa yabaye umuhondo. Ibi rero iyo uryamye igihe gihagije byibuze nyine amasaha nk'arindwi cyangwa umunani nk'uko nabikubwiye mu ijoro, ibi ngibi bishobora kugufasha kuba uruhutse. Uzirinde kujya uryama utinze, kuko iyo uryamye utinze kabone nubwo waryama amasaha cumi n'abiri cyangwa se umunsi wose ntabwo umunaniro ushobora gushira. So n'ubundi
igihe cyawe cyo kuryama gikwiye kuba hakiri kare ku buryo byibuze mu ijoro ryose ushobora kuba waryamyemo amasaha hagati y'arindwi ndetse n'umunani. Icyo ni icya kabiri ushobora gukora kugira ngo amaso yawe agaragare neza kandi bigaragare neza n'imbere y'aba kubona, no kuvuga ngo umuntu wese ukubona abone ko ari byiza cyane. So icya gatatu ugomba kunywa amazi. Kunywa amazi kandi ahagije by'umwihariko kandi afitiwe isuku, ibingibi bishobora gutuma amaso yawe agira ubuzima bwiza ndetse kandi akagira amaso yawe kugaragara neza, mbese umuntu akabona ko nyine umeze neza. Burya ngo umuntu unywa amazi aba ari umuntu ugaragara neza ko yishimye, rimwe na rimwe ntabwo ari umuntu ugira stress nyinshi. So ugomba kunywa byibuze amazi hagati y'ibikombe cyangwa se y'ibirahure nk'aya hagati y'umunani n'icumi, byibuze ukaba unywa ibirahure umunani cyangwa icumi ku munsi. Byibuze ibingibi bishobora kuba byagufasha, ibingibi bishobora gutuma amaso ndetse n'umwijima byawe bikora neza, cyane ko nk'uko nabikubwiye haruguru umwijima wawe nawo uri muri bimwe mu bintu bishobora kugira impact ku maso yawe. Kunywa amazi ni kimwe mu bintu birinda umwijima ndetse kandi bigatuma amaso yawe agaragara neza. Niba uri umusore ukaba uri umukobwa, ibingibi byose bishobora kugufasha kugaragara neza imbere y'abakubona. Icya nyuma dusoza mwibutsa ko uri gukurikira Imvano TV, ngende jambo zikaba isenga tubana umunsi ku munsi. Ibi byose nibyo tuba twaguteguriye cyane twifashishije imbuga nkoranyambaga ndetse n'ibigo bitandukanye by'umwihariko ibyitangazamakuru, by'umwihariko ibiba byandika ku buzima nko kuri iyi nkuru. Icya nyuma rero nakubwira ugomba gukora ni ukwirinda ibintu byose bifite urumuri rwinshi. Nukuvuga ngo urugero nko muri iyi minsi usanga abantu dukoresha amatelefone, amasmartphones, amamashines ya computers n'ibindi bitandukanye. Ibingibi burya ngo ni byiza kubikoresha bifite urumuri rutoya, ndetse kandi ntabwo ari byiza gukoresha telefone cyangwa se urumuri rwa computer ndetse n'ibindi byose birimo nyine amatara. Niyo mpamvu bakugira inama ko niba ufite inzu ugomba gukoresha amatara atari amatara asanzwe yo kumurika ku mihanda, ahubwo ukwiye gukoresha amatara byibuze yagenewe kuba ari mu nzu mu rwego rwo kugira ngo amaso yawe atazagira ikibazo. Ujye witondera amatara ukoresha. Ikindi kandi gukoresha telefone bisaba kuba wakuyemo urumuri rwayo kugira ngo bitangiza amaso yawe. Ikindi kandi niyo waba warugabanyije ntabwo ari ngombwa guturuka mu gitondo ukageza nimugoroba uri kureba muri telefone cyangwa se muri machine computer. Ibi ntabwo ari byiza kuko ibi nabyo bishobora gutuma amaso yawe agaragara nyine nkananiwe. Hari ukuntu umuntu areba ukabona arananiwe ukagira ngo ararushye, kandi mu by'ukuri nta kintu yigeze akora, yabyutse yicaye nta kintu kirenze yakoze cyatumye ananirwa. Ariko nyine kubera kuba in touch na telefone cyangwa se computer bigatuma amaso ye agaragara nabi, mbese bikagaragara ko unywa nk'urumogi. So dusoza rero ubushakashatsi nyine twifashishije rwose bugaragaza ko nubwo ibi byose byo haruguru bigaragaza neza rwose, ariko burya ukwiye no kwirinda gukoresha bimwe mu bintu birimo nk'ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi rwose birimo urumogi. Ibingibi byose iyo ubikoresheje nabyo bishobora kugira impact ku maso yawe. Ariko nyine ibyo nkubwiye ugomba gukora mu gihe icyo ari cyo cyose amaso yawe adasa neza ni ibyo ngibyo tugarutseho haruguru. Mwibutsa ko iyi ni Imvano TV, make sure ko wamaze gukora subscribe kugira ngo ujye ukurikira content zose tugutegurira umunsi ku munsi. Bana nanjye jambo zikaba isenga akora subscribe wibuke gukanda nyine ku nzogera ya notification kugira ngo ejo n'ejo bunini dushyiraho inkuru uzabe uwa mbere mu kuyibona. So reka ngushimire cyane, igitekerezo cyawe aho hasi kirakenewe kugira ngo tubone ibyo ushaka ko tukugezaho. Ibitekerezo byawe nibyo dushyira imbere hano kuri Imvano TV.